byanshimishije cyane icya mbere nasubiye nk'umunyeshuri nagiye nk'umunyeshuri papa ngiye kwiga usubirayo nk'umufilme kandi atwara igihembo bigaragaza ko ibyo nize nabibonye kandi ahantu hari hakurya filime ziturutse ku isi yose kuba yaturutse mu Rwanda yari imwe yonyine ariko ikatanga igihembo byarashimishije cyane ndebe kuri filime yanjye navuga ku Rwanda ari ku rwego rwiza kuko igihembo natwaye ni icy'umuntu ugaragaza ahazaza heza bisobanura ko ndi kubona ko ibyo biri kurepresenta na industry y'u Rwanda ndabona ko ifite ahazaza heza nta mbona ko nayihagarariye neza nyuma y'ahangaha ni iki gikurikiyeho my next project ni indi short film nyamara indi film ngufi ntoya izajya mu festival n'ubundi mbere yuko ntangira kuri project yanjye ya film ndende ni ibyishimo bikomeye cyane kuri nge n'umuryango wose ndetse navuga ngo n'igihugu cyose kuko u Rwanda rwongeye kuvugwa hariya muri iriya festival kuko ni umunyarwanda wagiyeyo kandi aratsinda ahabwa igikombe Oya mpira, ese warikiniraka.